Mwaratunejeje, mwanejeje imitima yacu. Buri muntu wese wakoze subscribe akaba areba n'ibiganiro byacu. Hello, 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 hi, hi, hi! Twongeye kubasuhuza, tubahaye ikaze. Ni ukuri turabishimiye, turabakunda. Amahoro y'Imana n'abane namwe. Nizere ko mumeze neza, abatameze neza nabo Imana ibahe kumera neza kandi ibishimiye. Turabakunda cyane, mukomeze namwe mudukunde, mukomeze murebe ibiganiro byacu, musharinge n'ahandi no ku nshuti zanyu no kuri famille zanyu, mbese mudukunde pe! Ni ukuri mudukunde, muturebe. Wakwibaza ngo tuje gukora iki? Uno munsi tuzanywe no gushima. Ni ukuri mwaratunejeje, mwanejeje imitima yacu. Ni ukuri turabashimira, turabashimira, turabashimira. Twujuje 10,000 by'aba subscribe. Ni ukuri ni ishimwe rikomeye, ni ishimwe rikomeye, ni ishimwe rikomeye. Tubashimira, dushimira Imana. Ni ukuri mwabanye natwe, ni ukuri turabakunda, turabakunda kandi mwumve ko tubashimiye, mwumve ko mwatunejeje. Namwe ibyanyu muzaza mukora bijye bibahira, bajye abakora ibiganiro namwe bajye babireba, n'ibindi byose mwerekezaho amaboko Imana ijye ibihira, bibabere iby'umugisha, bibabere mbese ntabwo mbuze amagambo yo kubivugamo, ariko mwumve ko tubashimira, mwumve ko tubashimira. Buri muntu wese wakoze subscribe akaba areba n'ibiganiro byacu, yumve ko tumushimira tubikuye ku mutima, yumve ko tumushimira bituvuye ku mutima. Buri muntu, umuntu wa mbere nshimira ni umugabo wanjye rwose ushyiramo courage, untera imbaraga, tikora bazaza babireba, naho ngiye gucika intege akantera motivation, ndamushimira cyane. Ni ukuri nawe Imana imuhe umugisha. Ndashimira na famille zacu, ababyeyi nabo rwose barabireba, nabo ndabashimiye, n'abandi bose inshuti zanjye zintera courage, zimpa motivation, nazo ndazishimiye, n'abandi bose babireba, batera comment, baduha feedback y'ibiganiro, nabo rwose turabashimiye, bumve ko nabo tubashimiye, bumve yuko ari ab'agaciro, bumve yuko ari ab'ingenzi, bumve yuko bafite runini mu buzima bwacu. Imana ibahe umugisha, Imana y'amahoro ibahire, Imana y'amahoro ihaze kwifuza kwanyu, Imana y'amahoro ibahe ibyiza byose mwifuza muri ubu buzima. Ni ukuri turabakunda kandi turabashimiye. Ni ukuri ntabwo nzi ukuntu nabivuga, ariko mwumve ko mbashimiye. Mwarakoze cyane, mwarakoze, mwarakoze. Ni ikintu cyari kinzanye hano, cyari ugushima, cyari ukubabwira ukuntu mwanejeje imitima yacu, ukuntu mwatunejeje, tukaba twujuje 10,000, ariko urugendo ntabwo rurangiye. Mukomeze mukore subscribe, n'inshuti zanyu muzibwire zikore subscribe, noneho tuzaze dushimira twujuje 20,000, ku buryo tuzakomeza tukazamuka tukagera no ku 100,000, tugakomeza tukazamuka, tukazamuka tukagera no kuri miliyoni. Birashoboka cyane, birashoboka, mubikore, mubidukorere, n'abandi mubabwire babidukorere rwose. Turabakunda, turabakunda cyane, turabakunda. Mbasabira umugisha uva ku Mana, mbasabira umugisha uva ku Uhoraho. Imana y'amahoro ibahire, Imana y'amahoro ihaze kwifuza kwanyu. Ndabashimiye, ndabakunda cyane, mukomeze mukore subscribe. Mukomeze musharinge ibiganiro byacu, kandi mujye mubireba pe, mujye mubireba, ndabinginze, mujye mubireba ku buryo tuzaza tubona abantu barebye bagera mu bihumbi n'ibihumbi n'ibihumbi n'ibihumbi. Ubwo rero, bye bye.